Umva nkubwire Olga, uriya mugabo wawe ntabwo agukunda, arakubeshya, afite ibintu byinshi akora wowe utazi. Ubundi uriya mugabo wamubonyemo iki? Wabuze abandi bagabo hano hanze aha ngaha? Wamuretse ugashaka abandi bagabo koko? Umva nkubwire madamu, niba hano ari urugo rwanjye, nawe ugomba kuzamo umbwira nabi uko wishakiye, urikumva? Ugomba kuza ukambwira ikibazo ufite utaje unshinga. Aha se ni mu Kuko rugo ntabwo ndusha rwawe? ubushinzi. Aha ni mu rugo rwawe? Ntabwo ndusha ubushinzi, ni mu Ejo rugo bundi rwanjye. Nyiri yagiye gutanga ikirego mutamaze amezi 2 mutamwishyura. Ni mu rugo rwanjye nyine, niba Reka atari urwawe. nkubwire rero sasa, vuga uvumvure. Nkubwire rero. Uvumvuguze, ariko ngewe icyo nkubwiye cyo nkuhaye gasopo Banza utege ya amatwi nyuma. unyumve. Amezi twamara tutishyuye ntibikureba, uri kumva? Kuko nushinzwe kutwishyurira, nta nubwo urabona banadusohora mu nzu. Rero ibintu byo kuza unshingaho nagushingura. Ariko ubugore bw'ubukene nimwihagararaho muranihenura. We, umugabo wawe, iriya rubebe yawe ntabwo yaje kureba umugabo wanjye ngo amugurize amafaranga. Hey. Reka nkubwire n'ikindi kintu cyongeyeho rero, wa mugore we, nkuhaye gasopo ya nyuma, ubwire kiriya cyana cyanyu ntikizongere kurira igipangu cyanjye ngo kije kureba umwana wanjye, kuko ntabwo turi no kuri gutukana nanjye mu rugo rwanjye. Kwanza ubanza unabishyire Kuko mu mfite matwi yawe. uburenganzira bwo gukorera icyo nshaka, ntihagire n'ikintu mubabangura. Wowe se ahangaha urabona wankorera iki? Ngaho turebe imbwa Ikindi n'umugabo. kandi icyiza, wambwije ukuri Oya, ngo uratuye. bitekereze umbwire ikintu Wambwije ukuri wankorera ngo wahangaha. uratuye, n'undi munsi sinzongere kubona umwana wawe aza hano, uri kumva? Niba ari urugo rw'abatindi, Ubundi cyasohotsemo hano kiriya gihungu, wasohotsemo wambawe nkakwereka. Wamubitsemo Nta se? n'isoni, Kuko ruraza nkarugaburira wamubitsemo. iwanjye, rwarangiza rukaza kunkubitira Wawe n'umwana. we ntabwo aza agasanga duhishije. Umwana wanjye akandagira hano, ndamutse menye ko yanakandagiye hano, uriya mukozi ndahita mwirukana. Hey. Reka nanakubwira Uwo n'ikindi mukozi wawe rero cyongeyeho. niba waranamuzanye agakurindira Niyo umwana, yanagera ahantu ntabwo yaba ashoboye ari ya nzererezi kukurindira yawe umwana, yamuzanye. uri kumva? Yirirwa hano, niba utanabizi ubimenye. Yemwe, umva, umva, wikwirukanka. Oya, oya, wiyishyira hasi, yiterura uyizane. Ngwino, humura, humura, ngwino yizane, humura, nta kintu nkutwara, yiterura uyizane wowe. Ntabwo nari nyijya. Nyine ngwino hano nkubwire, humura, humura. Reka nkubwire rero sasa, reka nkubwire ijambo rya nyuma. Njyewe nkeneye yuko guhera uyu munsi umwana wacunga tumaze guteka. Njye maze kubyitegereza inshuro zirenga gatatu, umwana wacunga tumaze guteka akaza yuriye urupangu ngo aje kureba umwana wanjye. Icya mbere, urwana rwanyu rumaze icyumweru rutiga. Umwana wanjye yiga buri munsi, afite imodoka iza kumutwara. Kuba umwana wacu yiga Umwana wanjye batize, abayeho ntabwo neza, bikureba. ntabwo akeneye Umva madamu, iriya nzererezi ujye ureba yanyu, ni nayo ibikureba, imurarura imuzana hano. ibitakureba urebe Gusa aba hirya. yaje gutora icyo amasaha Ikindi mwirwa kandi, mwasamiye, ni iki nimba kintu waje wasoje gutora? kuvumvura, subira mu nzira yakuzanye. Yamenyere yakuzanye, wagisohoye kiriya kinyendaro nkahita nyereka. Warusohora ruhu, reka nkubwire, reka nkubwire. Ariko uzi ko utanarezwe. Uri Umugore w'umugabo umva uraza ukuntu karimo gutukana umwana ni igiki? Reka nkubwire, ariko uzi ko utanarezwe nk'umuntu udaheruka kurya. Karaga ibuno umvira mu rugo wanjye, gerayo umugore. Irebe we, irebe kandi undi munsi njyewe ni gasopo ya nyuma mbahaye. Kwanza mu muganda ejo kwa gatandatu nzabivuga nibatabirukana. Ubundi umushi ugira wagira ngo urwaye sida, uzajye kwipimisha kwa muganga urebe ko nta sida urwaye, kuko uwo mushiya ntabwo ari Ngo uw'ubusa. ni umugabo, ubwo nawe ngo warashatse rero n'urusura rumeze nk'urw'inuma. Njye reka mubwire ngo wiyamire umwana yawe ngo ni umwana njye, cyangwa nzaze muteme. Kunda kuvumye wanjye, geraho. Rero wa mwana we, njyewe nsanzwe nkuzi, nkubona gutya n'iwanyu ndahazi, urumva? Ariko uko ubona umeze gutya, naguhindurira ubuzima, ibi byose ukabivamo, ukongera ukaba umwana mwiza cyane. Njye nshaka umuntu unyijyanira nta kibazo, nkajya nibonera uko nirira, nkanigira ku ishuri. Ariko kugira ngo ibyo ngibyo mbigukorere, nawe hari ibyo wabanza kunkorera. Ibyo nkukorera? Hari ibintu wakora nkaguhindurira ubuzima. Niyo telefone wari utoraguye, ukagenda ukagura irenze iyo ngiyo, ukaba Ubwo si undi. ibyo ni ibiki nagukorera koko? Umva rero Njye nkubwire. umuntu ungana nanjye, ubu ni ibiki nagukorera? Birahari. Wowe nyemerera, niba nimbikubwira uri bubinkorere. Njye ndabigukora, nta kintu natakora, nta kintu natakora, ariko njye nkibonera icyo kwireba. Okay, none se mbere na mbere nkubaze, nguhaye ibintu ukabinjyanira iwanyu, Wabingerezayo? Yego kumana, njye Si ushaka ko umuntu aguhindurira ubuzima? Njye ndabishaka rwose. Aha muhaye ibintu ukabinjyanira iwanyu, wabitwarayo? Njye nabitwara. Wabijyana? Icyo byansaba cyose nabijyana. Nzi uwo mushuti wanjye bita Olga. Kuko numva namuzi. Sinabona namukweretse. Aya, ntabwo wigeze umunyereka, ariko ujya utinya kunyereka inshuti zawe, sinzi impamvu, niba ubona nkanganye. Sorry nyine, biba byanciyeho. Nawe ntukajya ugira isoni, baby. Love you so much. Nese chéri, uwanyemerera nkamuzana akaba ari kumwe hano mu minsi mikeya? Ukora iki? Nyine ntabwo ameze neza, yashakanye n'umugabo, umugabo yarakenye bya hatari nyine, sinzi uburyo nabigusobanuriramo. Ah, none se iyo umuntu akennye ahita atandukana n'uwo babanaga, cyangwa? Oya chéri. Ibi bisobanuye ko nanjye turamutse dukennye wahita kunyanga Ntabwo aribyo ukigenda? nshatse kuvuga. Nshatse kuvuga. Nyine umugabo wiwe arashaka kwisunganya neza, so niyo mpamvu ndashaka gusaba nyine abajana nk'iminsi mikeya, mu gihe umugabo arimo arisuganya, nanone yongere batangire ubuzima. Wumva atari ikibazo se kuzana umugore utarisuga? Unyemereye kuri bumfashe, sibyo? Nguhaye ibintu wabijyana iwanyu kandi ukabigezayo neza? Njye ndabijyana. Urabitwara ubigeze iwanyu? Gipfa njyewe uranyijyanira ahantu barya gusa. Njyewe nzaguhindurira ubuzima, nyizera. Okay, rero reka nkubwire, nimugoroba nka saa 12, uzi isaha? Isaha ndayizi. Uzi kuba ari saa mbona ubu udidimanga? Oya, isaha ndayizi nyine, mbere rega narigaga nuko Okay. yaje Uzi kwanga. isaha. Noneho saa 12 zuzuye uzamuka ujye ruguru y'iwanyu ku irembo, uhahagarare, njyewe ndaza mpagusanga, nguhe ibintu unjyanira hehe? Ujyana hehe? Njyana mu rugo. Ariko mana, none si uko mbona ibintu unjyanira hehe? Mu rugo. Okay. None se njye hari ikintu nshaka kubarira. Igiki se kandi? Mbaza. Ibyo bintu ndabishyira papa, ndabishyira mama, ndabijyana? Ibintu ndi buguhe ntabwo urabijyana ubitereke iwanyu. Ntabwo mubwiye ngo ubihe mama wawe, ntabwo mubwiye ngo ubihe papa wawe, urabitwara wowe ubitereke iwanyu gusa. Mbitereke mu rugo? Iwanyu, iwanyu niho mbishaka. Nibyo gusa? Nakubwiye ngo ndaguha ibintu ubitware ubitereke iwanyu, urimo uranyumva? Kotana njye nzi ko yari umukire, ariko noneho natunguwe no kubona ukuntu Olga yabaye ishaje. Rero nkamubwira yabaye nabi Se cyane. gato, wari uvuze nde? Kotana, uramuzi? Kotana wahise nta ndi kumva iryo zina, kereka niba atari uwo nzi ahari. Ni umugabo w'igikara mugufi. Niba ari ibyo ngibyo, ntabwo byaba bigikunze kabisa. Kubera iki se? Ntabwo Chéri? byaba bigikunze, mbabarira cyane kabisa. Muraziranye? Ntabwo ari gukotana mugufi w'urukara gutyo, ubyibushye ukuntu uri kuvuga? Ntabwo byaba bigikunze. Uwo niwe mugabo aka kanya untesheje mu mutwe ideni mpora nkubwira buri munsi, umuntu wanze kunyishyura abanyambuye ni uwo ng'uwo. Mwahuriye ese? Ubwo yaba ari we cyangwa ntabwo umuzi, undi kuvuga ntabwo ari wuzi. Ntabwo ari rukotana mu mugufiya w'urukara, ndetse ngira ngo afite n'umugore munini mu ukuntu w'inzobe, ufite amaso manini. Ntabwo ari we? Chéri, ko nanjye itangiye gutuma ibi bintu biri kunshanga. Aya, aho ngaho bihise bipfa, ntabwo byaba Ese bigikunze. Chéri, wagiye ureka? Ntabwo byaba bigikunze. Chéri, si unkunda? Ndagukunda nibyo, ariko ntabwo byaba. None se mufitanye ikibazo na Rukotana, ni Olga mugifitanye? Ubwo urumva uriya ni umugore wa Rukotana, urumva niba mfitanye ikibazo n'umugabo we, ubwo nawe turagifitanye, kandi ubu tuvugana Nta njye kibazo mufitanye. Niwe nari ngiye kureba, kuko yanze ko tubikemura mu mahoro, ngiye no kubishyiramo ubuyobozi tuvugana aka kanya. Eric. Niko Ere, ntabwo ukihishira ku manywa y'ihango man, ntabwo mukibasha kwihishira akazi mukora no ku manywa, mwareruye nyine tu. Man, tuba twagerageje kwihisha uburyo bushoboka, ariko Mwihisha ntibyanze. gute man? Ubwo uzi neza ko abantu bazi amasura ya Franco na Eric ari bakeya. Ndabizi. None se niba ubizi, gute ku manywa ugenda widegembya gutya ukuntu ushaka? Igihe byabaye ngombwa ko dukora akazi nyine ku manywa turagakora nyine, akazi kaba kabaye kenshi. Ukagakora no ku manywa? Simana, ubundi uzi risque zava mu kazi ukora cyangwa ntabwo ubizi? Ibyo byose ndabizi kuko nagiye. None se uzi neza ko akazi mukora leta yacu ikemera? Njyewe nagiye gukora kano kazi nagahisemo, rero nzi icyanzanye Ubundi kandi Eri, nzi n'icyo nkora. Waba uzi ko Rukotana akiri muzima? I need bread from Guatemala. Ibyo ndabizi. So niba ubizi, Ibyo bintu turimo turabikoraho, kandi n'ejo bundi Franco yagiye gucekinga. Biturekere akazi. Mufite ibibazo rero. Ndagira ngo nkubaze kandi ubwize ukuri: Rukotana koko ni umukene? Si ibibazo Cyangwa ni ibyo byawe. aba akora kugira nyine arebe ko Ruga yakomeza kumukunda banakennye? Ubwo ibyo ni byo waje kunyiriza hano ku zuba ushaka kumbaza? Mbabarira, ndumva nshaka kubimenya cyane. Mbwiza ukuri kandi ntumbeshye, uba ufite amakuru, ndabizi. Ushaka kumenya ngo ubukene bwa Rukotana? Ndakwinginze, mbabarira, ntumbeshye, umbwize ukuri, sibyo? Ariko uzi ko mumaze kubona ko mwese ubwenge bwanyu muba mugenda mubutwaye mu birenge? Gute se? Mwarabwicariye, mwabutwaye munsi y'ikirenge. None se gute? Mbwira basi, mbwira ukuntu bimeze. My God, Rukotana biriya bintu ari kubakorera ntabwo ari byo. Iki? Nta bukene Rukotana afite. Urumva rero, ngewe imikino y'abantu narayihaze. Sha, nanjye rero muranshanga pe. Ubuze ngo ucyanze? Aho ngaho nyine se n'ubuyobozi bubigezemo. Nakuguza amafaranga namuhaye ukuntu angana, ntabwo ari wowe wayasinyiye uvuga ati: "Aya mafaranga turayabikuje, ugenda uyakoresha ibi bikorwa runaka"? Shashe, mbuze icyo ngenzaho ubu ngubu. Kubera iki ufite ibintu ntazi, Ese ibintu by'amarangamutima kurakaye? nk'ayo ngayo, ubundi ujya ubikora? Ese kurakaye, chérie? Ibyo ngibyo ni ibintu Basi tubyore, byo gusekera. Basi winda. Mubwire ngo wakoze, mubwire ngo urakoze kumpa igitekerezo kizima. Huh? Isotse kundakarira. Ntabwo nakurakarira, ariko aka kanya ubu ndakaye. Reba ukuntu isumira. By the way, Isura irabyimbye. Reka niyumanganye, ariko nawe ujya ugerageza nibyo kuganira, ugiye kumpa igitekerezo uzane ibintu bifite ubwenge. Njye igihe cyo gutantekereza ibintu bidafite, bitarimo amafaranga, ntabyo ngifite. Ntafite amafaranga nagutunga, eh? N'uburyo uri mwiza n'ibigabo biri hano hanze. Ibihe bigabo zikiri? Ah, nawe urabizi, ukajya ufata dosiye ngo uzivange. Bo ikintu rero nagira ngo mubwire, ntabwo ibyo bintu byakunda. Eric, rero mva nkubwire, ubu aka kanya tuvugana mabuja ntabwo agikeneye ayo mafaranga, ayo madeni yanyu. Urimo urumva? Aka kanya ikintu akeneye ni ubuzima bwa Rukotana. Ibyo ndabizi, kandi niyo mpamvu. None se niba ubizi, murimo murabikoraho iki, Mana? Tuza wumve mbanze nkubwire. Utekereza yuko kwica umuntu ari ibintu byoroshye? Mva nkubwire, ibyo birabareba, ibyo birabareba, urumva? Ngewe ubu tuvugana reka nigendere, mfitanye gahunda n'umwana wo kwa Rukotana, urumva? Hari idini ushaka akankinira. Ariko ibyo ntabwo ari akazi kawe. Ko kabananiye bigende gute? Mva nkubwire, akazi turimo turagatwaza gake, kuko Rukotana aka kanya ntabwo yabona amafaranga yo kwishyura mabuja. Aka kanya ayo mafaranga nakubwiye ko mabuja atakiyakeneye, akeneye ubuzima bwa Rukotana, urimo urumva? Rero turimo turabitwaza gakeya kugira ngo Umva. uno munsi twabikoze. Ngewe reka nigendere, mfitanye gahunda n'umwana wo kwa Rukotana, atava hano antegereza akambura. Ibyo bindi birabareba, muzihanganira na mabuja. Gusa jye nyine nakuburiraga. Icyo wakora icyo ari cyo cyose, umenye ko n'akazi ugiyemo ntabwo kakureba. Nta kibazo. Utangiye kunyivangira mu kazi. Nta kibazo, tuzareba bazatsinda hagati yanjye namwe. Muri gukora akazi gahoro karabananiye. Ese Kanigendere. ubwo uramutse ubikoze gutyo bikabyara ingaruka Ibyo mbi ntabwo tukamenyekana. bindeba. Urumva utaba uteje ikindi Urabona kibazo uyu mutwe gikomeye? nikoreye ari watermelon, ni ishu nikoreye, mfite ubwenge. Ubwo atari ishu se, waje kundeba ushaka iki? Urasetsa, kanigendere. Rukotana ntabwo yakenye. Hari deal yakinanye na groupe yitwaga Real Fight, arangije arabagambanira, abarya amafaranga. Rukotana biriya bintu ari kwigira, yahishe amafaranga kugira ngo abazaza kumushaka bazaze basanga ari mu bukene, babure icyo bamukuraho. Uri kubyumva neza? Nese ibyo birahurira he nuko rugari mu buzima bubi bumeze kuri? Hakuze ko muri injiji gute se ataza nawe ruganga amwifashisha? Hakuze ko muri injiji, yewe nabarebaga nkagira ngo mufite ubwenge, kumbe mwaranabwicariye. Yaramuzanye nyine ngo amwifashishe. Hari ikindi ushaka kumbaza se kindi? Kandi nyine ari kumwifashisha kugira ngo yerekane ko nta mafaranga afite. Mu bintu byose ukomeza gucukumbura, urumva? Umvane mu majwi yawe, urumva? Kuko urebye nabi wahita ubigenderamo. Urimo urabyumva? Izina Rukotana n'undi munsi sinzongere kumva urivuga mu kanwa, uri kumva? Kandi ubu ni ubwa nyuma. Sha, sinzi pe, kuko nanjye uburyo nyine mba niyumva, ntabwo ntekereza uburyo ki Rukotana yaba yarabuze amafaranga mu mezi 5 yonyine ashize tubana, ibintu byose yari afite agahita abibura mu kanya nk'ako guhumbya. Sha, nanjye byancanze pe. Nese ubwo ushobora kwiyumvisha uburyo yahindutse? Amezi 5 ashize nta mwana dufitanye, wenda ngo mvuge ngo yakonsomye ibintu byinshi, amafaranga yose agahita ashira muri ako kanya. Sha, ashobora kuba hari ikintu ari kumpisha pe, hari ibintu ari kumpisha nanjye ntaramenya ibyo ari byo. Sha, ni hatari, ni ibibazo gusa. Chérie, ko ko mbona wirakaje, byagenze bite? Ese ubu nta nubwo ubuze ikintu cyandakaje? Ese ni iki wabaye? Iriya joro ubyuka ugenda saa 8 z'ijoro, uba ugiye Ahubwo ibyo gukora ngibyo reka tunabyihore, ibyo ngibyo nta nubwo bikenewe. Ahubwo nagira ngo ubwire twimuke hano hantu rwose. Shaka ko twimuka hano hantu. Ngo tugire iki? Twimuke hano hantu. Twimuke hano hantu se? Uba urifata ngo ugiye kwimuka nta mafaranga ufite? Hano se turahava kuko Oya, ibyo habaye- bindi byihorere, by'amafaranga byihorere, tugomba kwimuka tukava hano hantu. Rwose fasha twimuke, sibyo? Teko za umugabo we warahindutse. Ako sinahinduwe ni iki? Nta mafaranga dufite, nurangije uri kuza umbwira ngo twimuke. Turimuka tugiye Wowe ibyo heza. by'amafaranga byihorere, ibyo by'amafaranga ntabwo bikureba. Icyo ushaka ni uko tuva hano hantu, sibyo? Keka niba hari ikindi kintu uhabona kizima wenda Ibintu wavuga uri ngo kumbwira ntabwo ndi kubyumva. Kubera iki se? Ako si wa mugore ko Urimuka umuntu se ufite iki? Eh? Ufite iki kiri bukwimure? Ese ko umuntu usigaye Uragenda waba wikoreye warahindutse, ibintu usigaye ku mvuga nawe mutwe. ukavuga, byagenze bite? Urubonye maze gukena nyine, nawe utangiye kujya unzamuraho amazuru. Oya, warahindutse pe. Nahinduwe n'iki? Ntabwo ukiri uwo nari nzi. Nyine mbwira ikintu cyampinduye. Mva nkubwire Olga, uriya mugabo wawe ntabwo agukunda, arakubeshya, afite ibintu byinshi akora wowe utazi. Ubundi uriya mugabo wamubonyemo iki? Wabuze abandi bagabo hano hanze aha ngaha? Wamuretse ugashaka abandi bagabo koko? Kuba nkubwiye ngo twimuke hano hantu, nicyo uri kuvuga ngo nahindutseho? Ubu se ni sangahe? Isaha si ibyo ngibyo Turi sangahe? Wagiye sangahe se? Wagiye mu biki se? Ko usigaye untera ubwoba, umuntu ugenda mu masaha y'ijoro? None se saa 9 z'ijoro? Mbere twaririrwanaga, ariko ubu bisigaye bigira saa 9. None se niba ngiye guhiga Saa umugati, 9 ufite ikihe z'ijoro kibazo? uba ugiye gukora iki? Mba ngiye gushakisha nyine nk'abandi bagabo. Ibyo uzanye wabonye biri he? Ntabyo, ariko icyo nshaka ni ukugira ngo ngiye tuve hano. Wagiye sangahe? Ibyo none se reka mbanze nkubaze. Ko wumva ntabyo ufite se, wari wagiye gukora iki? Nyine nagiye guhiga nyine nk'abandi bagabo. Nyine uzanye iki? Uzanye Nta kintu nzanye nyine, nabuze, ariko nyine icyo nshaka nyine ni uko tuva aha hantu. Ahubwo gira vuba vuba, mbabarira rwose uhaguruke Nyamara tugende. ibintu uri kumpisha ntabwo nzi ibyo. Ibihe se kandi? Nguhishe iki n'igiki? Usigaye Naguhishe? warahindutse. Akuse ahubwo wowe ndabona utangiye kumpindura. Nakubeshye, ndabona utangiye kumenya, ariko n'undi babivuze ukuri ngo iyo umuntu akennye baragenda, wakira bakaza. Mbwira nawe ari uko nguko Oya, bigenze. Winyurira, ndakubaza: ugiye kwimuka? None tugiye Nta gupfa isaha. mafaranga, ugiye kwimuka ujya he? Ngiye ibyo ngibyo bindekere, reka. Hambwire nyine, ndetse ndagenda nazi iyo ngiye. Ni ukuvuga ngo ubu nkubwire ngo tugiye aha, tuvuye aha, buri kantu kose? Niba wumva udashoboye kuhambwira, ugende. Ase wa mugore, mbwira basi ngiye nigende. Oya, nta kindi mvugana nawe. Niba udashaka kuhambwira, genda. Okay, ugiye kurusigaramo wenyine? Nta kibazo, ntabwo ngiye njyana Okay. nawe. Sawa, nta kibazo. Tubatake. Uretse gato twaba duhubutse. Wari uzi ko nyeneje se? Wakekaga yuko jye naba nabo Museveni? Oya, ntabwo aribyo nakekaga, man. Nyuma y'igihe si igihe, igihe cyagiye rero gishobora kwangiriza ibintu byinshi, gishobora gusenya ibintu wubatse imyaka n'imyaka. So jye ntabwo numva ko wafocusinga kuri wa mukobwa gusa kandi ubizi ikibazo dufite tumaranye igihe cyatuzengereje ari Rukotana. Ariko Rukotana ndi kumukurikirana, ibintu bye mbigeze kure. Ahubwo uriya mukobwa ni gute yivanga muri case yanjye, aza muri dosiye yanjye gute, ko ariyo mpamvu ntamushaka mu nzira zawe? Ariko ibuka yuko uriya mukobwa ari kuri mission ya Mira. Bihurirahe n'akazi ndimo? Bihurirahe na mission ndimo? Ko twese iyo tugiye ku ma mission baduhereza mission zitandukanye n'iza buri muntu, aza mu yanjye gute? Ubwo duherukana namuhaye gasopo, ariko ikigaragara ntabwo yigeze anyumva. Niyo mpamvu rero njye ngomba kumuvana mu nzira amasaha 24. Itonde, ujye wibuka yuko akazi dukora n'abo turi bo, ntabwo dukwiye gukora mistake, kuko nta muntu n'umwe ugomba kumenya abo turi bo. None kazi ibyacu? Niyo mpamvu ugomba ko kwitonda. Ibyacu abizi, akaba yabyivanzemo, akaba yatumenyereye, bigende bite? Yivanze mu kazi kacu kandi aratuzi. So reka tubanze turwane na Rukotana, ikibazo cye tukivane mu nzira, kuko nimba uriya mukobwa aje, kuko jye ubushize ubwo duherukana, ubwo muhana agasopo, njye namusanze iwanjye antegereje, ambwira ko nzaniye ubutumwa buvuga buti: "Akazi karatunaniye." Ongera ubitekerezeho neza, uriya mugabo ntabwo agukunda.